Ndetse hari navuga umusozi. Axon azamu ni ikipe nyine iri aho utavuga wenda ngo uratsinda ngo ujyaho ngo uvuge amagambo nk'aho ukuyemo ikipe nkuru yaba yes gutsinda byari ngombwa kugira ngo abakinnyi bapruve ko ikipe bayirusha kandi koko barayirusha peri azamu ni ikipe isanzwe ifite amafaranga ariko azamu ugiye no kureba uburyo yitwara muri Tanzania ni ikipe ziriya kipe zose nkuru zikubita Iheruka igikombe cya shampiyona 2014. 2014 nibwo igiheruka Icyageza Yanga nta nubwo yageze zarapfuye igera zara. nta nubwo yarenze umukino wa mbere Ni umwaka yagiye ikubitwa wa mbere muri Champions ikubitse League, ni umwaka wa n'amakipe mbere yo muri muri za Champions League. Etiyopiya kayisezerera amakipe yaho yoroshye azamu niyo dukuramo nibyo byari kuba simbizi ariko byari kuba ari ikibazo kurusha uko twebwe twayikuyemo rero still ikibazo ni cya kindi kiracyahari nabonye perezida muri press conference avuga hari ibintu byinshi yagiye avuga ariko ibyo byo byose abo yasubizaga abantu babyumvishe arimo avuga ngo abantu ngo bavuze amagambo ngo iyo babanza ngo bakareka ngo ikipe ikabanza ngo byibura bakareba uko bigenda arimo nko kwidoga ikintu cya mbere nakubwiye ko iyi ntsinzi ndayikesha afande Mbaraka CDS n'abakinnyi bitanze ikindi cya kabiri kuvuga Ariko kwiga aho ntuharenzeho Chairman nawe yasuye abakinnyi, basura se buri gihe ntiyabanaga nabo ariko se yari yesi itaba atari kumwe ibyo umubwira ni ibiki yarahari nawe. yariye bitandatu bimeze bite igihe piramide mute itera sita ntago ari wari uri iho Umwaka ushize ndakubaza piramide itera sita byari bihagaze gute ariko nawe ntiwamushyira ku ruhande, nawe yara ni umuyobozi, kandi nkubwira nawe ukwiye kumuha ko indabyo bari ziwe. kumwe mapinduzi kapu yari ahari sekafa yari ahari none se byagenze bite None urashaka kuvuga ko iyo chairman mukuru umuyobozi w'icyubahiro Fande Mubarak yatahagera ishyorongi nta mpinduka? iya hehe kandi nkubwira ko abakinnyi ntabwo ndakubwira ngo uretse afande CDS wagiye hariya akajya kubwira abakinnyi akabakomakoma ubundi uragira ngo apere ubuyobozi ni ubuhe abakinnyi ntabwo ndakubwiza ukuri ntibaba hafi y'abakinnyi ntacyo bamariye abakinnyi ni ukubabona gusa baje ku myitozo bakaza bakicara hariya ukajya kubona ukabona batumije amakoko bagatangira bakarya inkoko ni n'ikintu kinababaje kujya kubona ukabona Ku umuntu myitozo se? w'umuyobozi yicaye imbere y'abakinnyi bari mu myitozo murimo inkoko barimo barasa inkoko hariya barasa amafiriti baragira gute Oya abakinnyi bari hafi ku myitozo abakinnyi ago bameze gute taifa jyo uvuga amakuru Akseri ufuke kumvikane ntunce mu ijambo kuko njyewe ibyo mvuga ndabizi none se mbihagazeho myitozo bakokesha inkoko n'amafiriti bakarira baje ku myitozo? inkoko z'abakinnyi ni ibiryo by'abakinnyi bitekerwa ruguru hari ikirongo ikuntu hameze iyo abakinnyi barira hariya ni ukuvuga iyo ari inkoko n'iki byose ni ugutumiza bakicara hariya bakajya kuharira Ku kibuga ku kibuga wowe noneho uhamagara umukinnyi umubaze umubwire uti ibyo Taifa avuga arabeshya Oya ndabizi ko ufite amakuru y'indani amakuru yafite noneho ariko ako ni agashya. abakinnyi bakumirwa inkoko buri gihe byabaye buri gihe ndakubwiza ukuri ari abapampe be ari perezida ari iki inkoko bakocagurira hariya mifupa mbere ya wachezaji bila kupepesa macho urumva icyo ni icya mbere ni ibintu byinshi hariya ku ruhande hari abatumura amatabi ukajya ukuntu ukabona umwotsi hariya ku ruhande abakinnyi bakumirwa bakavuga ibintu Taifa ku myitozo y'ikipe ngo ku myitozo y'ikipe ariko wowe tega amatwi nkubwire ibyo bintu niba utari ubizi ubimenye nta makuru namenya nkubwije ukuri ko inkoko ziribwa hariya ndetse n'izindi bagapfunyika urumva bagatwara bakajya kurira ku kabari kandi ku kabari k'umugabo bita Mukasa niho ibyo byose bibera inama zose niho zikorerwa sanga imacu irarangira ugasanga niho bateye udutebe barimo kunywa baragira gute tekereza kweri perezida wa ekipe yicaye mu bantu navuga ko ari abafana ngo ni abapampe barimo kwirenza amacupa amabyeri iyo kipe ngo izajya gutsinda umukinnyi ugiye kubona perezida arira inkoko hariya ku ntuza azatsinda ate
icya kabiri abakinnyi bari baramaze ngiye byo nkubwira ndabije abakinnyi bari baramaze aya makuru ndaza kubaza umukinnyi nza kubaza abakinnyi bari baramaze gucikama ibice ni ukuvuga ngo harimo nk'ubu ibyo ngiye nkubwira n'ubu kuba aperi yatsinze nibyo nakubwiraga iyi ntsinzi ndayikesha ubuyobozi bukuru bwa aperi na fande CBS nubwo baba batabizire kangiye mbaho naoze mbona na fande nyakarundi nawe yarahari reka ngiye nkuha makuru icyatumye Ombolenga batamurokirita n'icyo uragira ngo niki nuko Ombolenga yanze ko bamurya ha amafaranga wa mwana uyu ntuza yagiye muri Maroc yitwa nde Christian baramubwiraga ngo bamurokirite miliyoni 30 barya hi 10 aranga aravuga ati ngiye ndu musini ya ntago mushobora kundya ku mafaranga yanjye aba bakinnyi benshi b'abanyarwanda gahinda bafite uragira ngo nakaye umutozi ya tubwira uragira ngo arabeshya baragiye bazana abakinnyi b'ibihwagari bari aho ngaho badafunga na barubari y'abakumande akabivuga tukagira ngo arabeshya ntibazi no gufunga baro umutoza aravuga ati hari nabo ndusha gukina bariya ngo baguzwe amafaranga ubwatsi zagiye ziribwa abantu boherezaga basha kurya amafaranga nge rero ibyo nabivuga umuntu akajya hariya ngo hari abantu ngo baza ngo bakapfa kuvuga ibintu ngo batazi ngo byiki ngo amakuru ngo bazana ngo ni amakuru yo mu muhanda umupira twawubayemo twebwe turawuzi nabo bose bavuga nabo banyamakuru bawe waguze ushyira mu ndege kugira ngo baze gukavaringa ibyo mwakoze aho ngaho adashobora kuza ngo abivuge adashobora kuza ngo avuge ibyo bintu mukorera hariya ku myitozo muri iri nkoko imbere y'iki ibyo numvise ari agashya imyitozo irarangira abakinnyi bajya kunywa ibyayi ugasanga abantu b'abayobozi barajya kurwanira icyayi n'abakinnyi ngo iki ibyo se ngendeke kubivuga kuva igihe twaboneye ubuyobozi bwa APR nta n'umuyobozi n'umwe wegeze ajya kurwanira inkoko hariya cyangwa ngararwanira ibyayi abantu wagira ngo ntibarya ngera ibyo ntabwo nzatinya kubivuga my friend ibyo sinzatinya abakinnyi babambuye icyubahiro niko navuga urumva umukinnyi w'umunyarwanda baramukanga batayura yafata cyangwa ntuyafata reba bari abakinnyi baguze ngo ba Forduari ni bari ba Forduari n'abandi miliyoni 30 ingahe baga miliyoni 30 bagakuraho babahaye urusenda andi yose baratwara n'uyu mwana avuye muri Rayo wa tepe na ritakayitera mu kirere Arsene ibyo byose se turabiyobewe ikipe yabaye akazu k'abantu n'akazu ugiye kureba ibyo bapfana byose mbikubwire urabikeneye Mukasa ni nyirarume kwande wa perezida wa ekipe ibyo ntabwo wari ubizi mubwire ibindi uriya mugabo wundi ugura abakinnyi uyu yitwa nde umaze iminsi ngoro kirita mbwira uyu uyisenye uriya ngo ni inshuti ye barabanye yagurishaga amabuye y'agaciro ubu niyo waje niwe ugenda akanegosiya ifaranga nyine rigapasuriwa rikajya hari urumva hari n'abandi wenda we ntuza uyu mutaramu sheri we ngo bari baniye Burundi yari inshuti ye bararerana nawe ubwo araho ni ukuvuga ngo we bari abantu bose ubona abandi rero ni abanyamakuru yaguze bariya bahanta birirwa bavuga ibintu biri aho ngaho bari bafite ubwoba bazi ko azamo izabakuramo bajya kuza bahimba ngo ibintu by'amarozi ngo azamo ngo yaroze ngo irogera muri esi wo kabyara wa xeri esi ukuntu uyizi umuntu wajya gufungura esi akajya gushyiramo uburozi ngo wahumeka n'uwa tekereza icyo kintu ikipe yabayemo bari abakinnyi baragowe nuko batavuga babuze umuntu babwira ibintu ni nayo mpamvu mvuze ndabashimira kuko bitanze barenga ibyo byose urumva birukanye abakinnyi bose ntibashaka abakinnyi bakina ayo makuru kubera abakinnyi babo baguze kugira ngo barebe ukuntu babakinisha kuko izo njyawuro bagiye banaryamo banabizeza ko abakinnyi bazajya mu kibuga ubu nicyo kibazo gihari ayo makuru ni mashya ariko bafasha abitwa abaka barirukana bafata reba ikibazo nawe kwanga umuntu bita Ombolenga Ombolenga ukanga kumusinyisha ku buryo abantu bakubiswe na bumbuwaze baravuga ariko se Ombolenga ni ukubera iki urumva ariko nicyo kibazo cy'abanyarwanda cyo kuharya minjyawuro abakinnyi bose amafaranga baguzwe reba bariya abakinnyi ba Yanga urebe bariya bazizi ki urebe ba Pakome ugiye kureba amafaranga baguzwe wasanga abakinnyi bose badakandagira no mu kibuga twaguze abenshi barusha n'amafaranga
ikipe yabaye injyawuro niyo kurya gusa birirwa birira amafaranga barangiza bakabeshya ibintu byose byari bihari reba imyenda ugiye kureba injyawuro yaririwe mu myenda n'amagezi ibyo byose ndabizi nshatse nakubita ari imibare abantu bagakwira imishwaro ibyo se turabiyobewe GPS zaguzwe hari hasanzwe hari GPS zari zihari banga kuzikoresha batumiza izindi ngo z'ibihumbi 25 by'amadolari GPS iguri 25 by'amadolari zavuye nizahe iza mbere ko zari zihari adiri yakoreshaga kari code gusa kwishyura bakongera ukazikoresha urumva ubwo bwino ko ukomeye ibintu byose no kugenda bakora bagura ibishya ibitanda byari bizimari ashoro yameze neza kuramo barajugunya bazana ibindi ibyo byose no kugira ngo injyawuro zigende ziboneka tuzi byinshi rero kuba mwatsinze ni ikindi ariko n'amakosa ngomba kuyavuga nimushaka muzagende gutese ariko nzabivuga ibizabera muhari urumva warageze ukaza kubeshya abantu muri press conferencing biki ngo urabona ngo rererererere barababeshye ngemba mfite ubwino bwose uburyo ibintu bigenda tuba tubizi mwaragiye mugura abanyamakuru banyu baza kuvuga ibintu biri aho ngaho by'ubusurubu turabiyoye wese urukundo rundi ruri muri APR se ni uruhe buretse kuza kuyiba urukundo anta akunda APR ni uruhe buretse kuyiba ruza n'amafoto arimo asoma igezi za Rayon Sport asoma inkweto cyangwa ni ukuza gufatanya n'abandi bafatanya ntuza baza kwiba ikipe ya APR turabiyoye wese icyo bashakamo ntiyabanje muri polisi bakamwirukana akavamo akajya muri gorira akavamo muri Rayon Sport ritadi ntiharamwirengeje agahunga none ahisaza ahantu hose ni ukuvuga bari inyungu njye rero ikipe nk'iyo ngiyo irimo ibyo bintu ntabwo bizananira kuyivuga ntacyo mfana na perezida wa ekipe ariko amakosa arimo ngomba kuyavuga kandi abyemere ko amakosa arimo naho ibyo kujya kujijisha ngo hari abantu ngo bavuge ibintu ngo numvishije umunyamakuru we waguzwe bita anta ngo hari abantu ngo bavuga ngo muri aperi ngo ibiki ngo hari abantu mwazanyemo barahari ndabizi barahari mukasa waramuzanye kadafi waramuzanye abo bose warabazanye harimo n'abanyamakuru muba watari uyu urazana uterekamo niba simbizi ariko iyo utazi umupira wari kugisha inama ubuyobozi bwa APR harimo abantu b'abahanga bazi umupira bakabikubwira ku buryo mwishyize abareyo mu ikipe n'ibyo byose ariko urumva nyine ni sisiteme yo kugira ngo n'izo njyawuro ziribwe nyine kwa mupango njye rero ntabwo nzatinya kubivuga urumva hariho abantu bavuga ngo arimo aravuga gutyo ngo kuko ngo ari hanze nta njyewe amakosa yose nyiri no mu Rwanda narayavugaga twahanganye n'ikintu kibi cyose kugira ngo tugice mu mupira duhanga n'ibintu byakorwaga mu mavubi bitari byiza kandi ukuri twaravugaga ko ariko muri ibyo bintu byose mvuze nta kintu na kimwe mbeshya ndabeshya ko inkoko ziririrwa hariya se kuntuza izo nkoko nizo zikubaza uko bakaza kuzirira hariya ku myitozo abakinnyi barimo barareba iyo ni disipline yihubakiye abakinnyi n'izindi zigapfunyikwa ejo bundi afande CDS ahagera bari bazanye inkoko bamubonye bahita bayipfunyika barayihisha amaze kugenda barongera bazizana barizirira aho ngaho urumva icyo kintu kweri cyangwa se baba badafite umwanya bakazipfunyika bakajya kuzirira Kicukiro ku kabari ko kwa Mukasa tekereza kujya gutafite icyakora cy'abacezage warangiza ngo ibyo ikintangaje ni ukuzana inkoko bakazira ku myitozo nibwo gusangira n'abakinnyi kuri hoteli cyangwa se ubwo nta kibazo kirimo ariko gufungira inkoko bakazizana reba ibintu byose byabaye injyawuro urebe bariya abakinnyi bose bagiye bagura uburyo bagiye baza reba aba bapamu apamu yarahenze niwe mukinnyi waguzwe amafaranga menshi ariko kwa nini kiba cyanjyawuro reba bariya ngo basanda arakina ntiyatijwe muri marine urumva abanyamukandagira rero wa mugani wawe amakuru yose asohoka hanze sibyo nkubwira se ikipe yari yihiriwe ntabanga rikirimo njye ibyo bintu mbivuga nemye ntabwo nzatinya kubivuga ikipe yari yihiriwe ikipe niyinjya
Sawuro niyo kumenya ngo ndakura he ndafunira he ndarira he ndagirira he urumva ibyo ni ibintu birimo none se tuzareke kubivuga nurangiza rero bazana abapambe be batangire kuvuga eh hajya aho nawe kavuga ngewe nta muntu n'umwe aperi ngewe ndi umukunzi wa aperi urumva sindi umufana nge ndi umukunzi aperi mba ku mutima ibyo kuvuga rero ngo umuntu yaje nashaka zinge se aperi ni yanjye ariko ndayikunda hari ubuyobozi bukiraho abantu nta kibazo ariko niba ibintu bikozwe tugomba kuvuga ukuri uko kumeze ntabwo uzazana umureyo nabonaga wayitukaga ahindutse mwanya ki niba atari ibiryo aje gushaka ejo bundi basohoka bajya mu rwambariro wagiye kubona uko ni wari ubari imbere nkaho ari umuyobozi wabo ukibaza iyo kipe yo yanatsinda gute yari ejo bundi dukina nazamu imacejo cyangwa iyo kuwa kangahe igihe bakiniraga Dar es Salaam yampaye reka ntiwabonye abakinnyi bajya mu Rwanda rubona hanta bari abakinnyi bose abandi bose bari inyuma amapica yabo ari hariya urumva ari we bashyizemo icyo kinyoma naro nabyumvishe kuri radio arimo abivuga arimo insista abwira abantu uburyo azamu yari yaroze ariko umuntu ngiye narayobewe umuntu w'umuyobozi wa ekipe bamubwira iby'uburozi nawe akabikurikira akabifuata ibyo bintu muri aperi ntabwo biyemo nta n'umuntu ubyemera baza gufinda babeshya niki ngo ikipe ngo yari yaroze erega nagiye kumva sinzi n'abafana aho nabyumvishe ngo ikipe ngo yari ngo nubwo yari yaturuze kujya gufera abantu babeshya urumva muhindura imikorere muve muri bahindura imikorere urumva bayihindure abakinnyi bari aho ngaho ntibareba abakinnyi barababaye abakinnyi bamwe badakina bari we hinjya urababwirwa ko abakinnyi bazakina bakagira gute bari hariya ntabwo barimo kujya mu kibuga reka bazatse umuriro noneho tuzareba ko batazabashyira hanze cyangwa muzi ko ibyo mvuga ngiye ntabizi ibyo mvuga ndabizi urumva ibyo tuvuga turabizi ubutumwa urabutanze kuba ikipe yatsinze ni ikindi nanayifurizaga gutsinda ariko ibingibi byari ngombwa nabyo kuvugwa kugira ngo kuko bitego match ya piramide nayo yongere itegurwe neza nta mukinnyi ukivuga nta mukinnyi ukigira gute ni kuri timide wowe uragira gutya rererere urumva mureke kurya amafaranga y'abana b'abanyarwanda mubareke amafaranga mwabahaye ubusa Arsene byamumariye iki agiye kuza ajya kuri benchi kuri utwo tumiliyoni yasinyiye miliyoni 30 mumukubita utumiliyoni 10 niba ari 15 ubwo se zaba hati uwo mwana bakoze kuri Christian bati turaguhaya Christian ati muzabaze niyo zaba ari Christian bari bamubwiye ko ari 20 bagakuraho 5 yari avuga ati muzabaze niyo yaba ari sumuni yanjye kandi nabawumburenga ndabizi ko batabikora kandi ndabizi nabaruboneka ntibashobora kubikora urumva nabariya bakoze amasezerano ntashobora kubikora ibyo bintu ko bitabagamo byaje gute kwe kandi nibyo nkubwira ari mambo y'injyawuro wese ntubyumva urumva ni mambo y'injyawuro ndumva amakuru noneho umuntu yavuga ngo uje gukora press conference ngo uje gusubiza taifa njyewe wansubiza ute ayiweze kandi uransubiza kandi njye mfite ubwino njye mfite uransubiza mfite buri kintu cyose ahubwo hari ibyo ntavuze icyakora cyo iyo mambo ya kuku irangije hari ibyo ntavuze bikorerwa hariya urumva hari ibyo ntavuze ndakubwiza ukuri masaha 24 ni ukuva ku myitozo niba ni kinywaji kiti kirefu ni kinywaji ugataha isanga hapi ngo uri mu bapambe ngo niyo bazakwereka umupira gute se na biriya byazamu ko mwahuye n'ikipe wayo azamu ubundi yatsinze nde muzarebe azamu n'ibigirenga hariya bikubitwa n'udukipe turi aho ngaho za Ethiopia zakuragamo na zandi zose zikuramo rero numvishe bazanye ikintu ariko mana ya mwijuru ngewe numvishe ikiganiro cya Keva arimo bakora nanta barimo Kazungu arimo amubwira azamu yariyo amubwira ati ikipe kuva igihe iki n'iki ni ikipe ifite amafaranga yegirushwa na za Simba na Yanga ariko ni ikipe buri gihe idakorera
irakubitwa hariya zibazi icyakora cyo kari kuba iyo iyo azami sezerera hafi batumvise uburyo ngo ikipe ngikomeye ngo ikipe nibuye ngira komeye ngo ya ngo yaguza abakinnyi ngo uyu mudefenseri ngo muri Afrika ngo no muri Tanzania ngo nawe umurusha gukina abantu nibirere oya ikivise ngo abine na yanga yitekereza ntunahanye njye na munganye na duro oya ni ikomeje kuva abakinnyi batsinze kude chapeau ni nabyo na kugira ngo bagomara gutsinda kugira ngo bagomara kuko ni nabyo kuvuga ngewe ni nayo mpamvu naravuze nti kuvuga ngo nape ndikunda gutsindirwa mu rugo naravuze nti ka peri banzi kine ibinze kubivuga nyuma oya ntabwo ari kubivuga mbere uko kuvuga mbere mama atitara ndabizi bya bindi by'amanuza yabo bagende batangire bati yaciye intege rerere ndabizi guhimba nibi navuze ngiye birahari birari recording urumva ngo yavuze gutya yavuze gutya ngiyewe ibyo navuze nanabisubiramo nibyo nimuha agaciro abakinnyi mureke kubura buza abakinnyi urumva nk'ejo bundi urebe bano bantu ko bafite n'amanyanga igihe bajyaga gukina iki igihe bajyaga gukina Simba de bashyira umuntu bita Picu ku rutonde bamushyizeho bariya bamukuraho bangana no kumushakira itiki barangije ni Simba de cyangwa n'ejo bundi kuri match ya Azam I think ishobore kuri match ya Azam bamukuraho baramwera imina barangije umutoza ageze Dar es Salaam ngo arababaza ngo bite ko Picha dahari kandi nayo namushyize ku rutonde barari nta uhari ku buryo n'umutoza yageze inaha abwira Picha ati I'm sorry ngewe sinje nari nagushyize ku rutonde bagukuraho ibyo bintu ndabeshya muzabibaze Picha cyangwa abaze washyizeho bande umutoza yari yamushyizeho kuko uriya Picha niba bavugaga batarasimbura Claude in case Claude nagira ikibazo niyo muntu ugomba kumusimbura n'undi musimbura afite kuri gatatu ya kuko Picha ikipe y'igihugu arijya mukinisha kuri gatatu niwe wari ugomba gusimbura baramuta baramusiga wumva amanyanga yari abantu twabivuga rero ngo ni ikibazo ngo ni ikibazo bose bashyize mu ndi ndamusa mama mashi bajyana ngo nize abanyamakuru ntizivuge bari abantu bafite amanyanga akomeye cyane aho bajyana abanyamakuru barangiza bagafata umwe ngo nuko atari uwabo ngo ngo batamwiyumvamo bakamubwira ngo ajye kurarana n'umufana nongere nenge n'abafana bashobora gufata bisi bakagenda bazi ko bataziraza bakajya guteza akavuyo kuri hoteli bigatera n'ibyo bibazo bahagurutse hariya baragenda ikibazo cyabaye ni umuntu ngo bita kabange umuntu yageze hariya afite ibyuma by'iradiyo y'igihugu agomba kogeza umupira kujya kumufata rero nanjye ubwanjye ari ngewe ntabwo bambwira gutyo ngo mbyemere kuko haba harimo risk hagize ikibazo kigapfa byagenda bite ngo byagenze bite ageze hariya bati ugomba kurarana na kabange ubwo yaravuga ati se murandazanya na kabange gute hano mfite package y'ibyuma ntibi ni ibyuma bya RBA ni ibyuma bya radio y'igihugu ni hagira ikiba biragenda bi uzi ikintu bamukoreye uwitwa Rick ntazinda ati umanege yaramwirukanye aramubwira ngo ubwo rojye gushaka iyo wicumbikira amakuru mfite umutipe yabuze ukuntu abigenza arangije yinginga RD nk'umunyamakuru mugenzi we niwe wamucumbikiye baramwirukanye baramubwira bati va muri hoteli ubwo ugenda ubwo wasuzuguye ngo nuko yanze kurarana n'umufana banza wumva ikintu ahantu ibintu ahantu urwego yaba bifite umuntu utimu manager nka Eric Ntazinda wamaze imyaka n'imyaka muri APR agafata icyemezo nk'icyo ngicyo banza wumva ibyo bintu ku muntu bakuye ku muntu bazanye bakajyana bazi ko bazamucumbikira buri kintu cyose nibyo nkubwira harimo amanyanga APR yarahindutse ibyo byose ni wamenye wasanga n'icyo cyumba baba bashaka kukigubanya urumva ntabwo byoroshye ibyo ni ibintu rero bikomeye bisaba iki ibyo ni ibintu biba bisaba umweyo no kuvuga niba rero abantu baratinye kubivuga ngo Taifa se ceceke sinshobora kubiceceka ibyo byose bijya ku mutwe wa perezida wa ekipe nareka ibintu byo kugura abanyamakuru no kumuvuga neza nakore neza ibikorwa byivugire uraza kugura abanyamakuru se na Munagana none se bariya yaguze niba bazi kuvuga
urumva bariya yaguze ntago baturusha kuvuga rimwe na rimwe baranahimba wenda kugira ngo bagumaho cyangwa bakomeze bibe cyangwa nabo barije kuraya ari magenda akusanwa nabo barijeho urumva ariko njyewe ntago ibyo ngibyo natinya kuvuga nanye nabonye ejo bundi afande muri iminsi babayeho nabi urumva babakinyi bagiye ngo nuko ngo batumvikanye na president kabirukana gusa cyangwa bariya bapampe bakamubwira bati uri yirukana turabona tutazamukuraho ikintu nta cyacumi kizamuvaho uri yirukana tinya gufata umukinyi reba umwanya ntabaki ufite Corode na Christian urangije Christian uramurekuye aragiye urekuyomborenga nibo bakinyi abanyarwanda bari best tuzakenera abanyamahanga ntibaremeza ngo ribangahe kugira ngo turebe nibo bazadukinira nk'ubu se tugize ikibazo muri championnat byagenda gute byatumye bajya kuzana umwana ngo muri mari nuza wakinaga muri marine w'intare apere byatumye muzana icyo gihe mukura muribuka ko mukura ari giye kumurukirita ibyo byose byagiye biza kubera iki nitwe tubazo nyine twagiye bishyiramo abakinnyi ngo barashaka ngo kuba ryamo injyawo ubu se Christian ko bamwanze ntari mu cyiciro cya mbere muri Maroc umborenga tina n'umukinnyi wo kurekura ubu se rayo niyo yamusamiye mu kirere ibyo rero byose ni ibintu bibera mu hariya tuzaza tubivuga baba kuko babasanzemo hariya baka n'umukinnyi mubi baka n'umukinnyi mwiza w'umusimbura ariko baraje baramwerimina kugira ngo bari abantu baguze bariyemo amafaranga babone gukina urumva ibyo noneho rero nitubivuga ngo urabona ngo ibiki n'ibiki ntago ibyo bizashoboka tugomba kubivuga apel ibintu birimo gukorerwamo ubu ngubu n'ubwo itsinda ariko abayobozi bakuru babijyemo bazabimenya bakore n'iperereza ibyo ni ibintu mvuga kandi nzi neza nibyo kuvuga ngo urakoresha press conference ngo uje gusubiza Taifa imyaka cumi n'ingahe imyaka irenga cumi n'ingahe nakoze itangazamakuru urumva nta kintu na kimwe najya kuvuga mbeshya kuko byose mba mbizi naho ibyo kuvuga ngo ibintu ngo batazi ngo bisa n'ibyo ari ku muhanda nibyo mu kabari naba no mu muhanda hano mu muhanda none se ni iby'akabari umuyobozi mwiza n'akabari wowe urabwira umuntu ngo ayo ni amagambo ngo we mu muhanda ari mu muhanda no mu kabari aheza ni mushobora kuba muri mu muhanda muganira nta kibazo ariko se mwiba biba bimeze gute mwe mukore neza muri ibyo bintu numva ari hatari ubutumwa bwo buratambutse tuboneka yatsinze igitego nta nubwo yegeza celebre njye nibajije uyu mwana yabaye iki wegeza ubona yishima kereka nabonye yatsinze nimba wabonye igitego Leandro Trossard yatsinze muri Arsenal none nabonye ari kimwe hari nabonye atishimye we ntabwo yegeza we yabana urumva ewa simbizi ibintu byariye byose byabaye njye uraxeri urumva ni ukugenda ugakodesha ihema wari kubita hariya uti eshanu zagiye ukaza wazana ibitanda uti 20 na zingahe zagiye wagira ute nibyo nyine ni mambo ni ukuvuga ngo abataramu ariko ewana bariya abataramu bateye ubwoba bariya bajyamo ku kigendanye n'ifeza ifeza kereka aho ritari ariko ejo bundi ko mafoto ko ntababonyera ku myitozo afande sidesi yaje none se wabonye hari umupambe n'umuhagera n'amabandi barabimenye ko afande sidesi ahagera nta n'umwe waje ntutinye njye narabajije se barahari ngo yakarekaka nta n'umwe noneho iyo anta akimbagira ngo arazamuka ngo agiye ishoronge ukareba noneho ko batari hari barabaze ibibazo ngo ko hari abantu bavuga ngo bayakora apele ngo rererere urabaze ibibazo se turahari njyewe turahari nushaka kuvuga uti ni Taifa ndacyana byibaza anta nta rukundo rwa apele ufite ninjya uri kuzanyemo ntarwo uri umureyo 100% n'ikimenyimenyi warayirwanyije kugera ku munota wa nyuma nta kintu na kimwe apele ngarura ibiganiro byawe twakoranaga mbigarure nibyo bya mu gitondo bya munda yisi abasifuzi bahamagara kuvuga ngo uraza guhamagara abasifuzi kuri apele nta rukundo n'iryo kurya Taifa urumva kandi ni bizashoboka ntabwo nzabona mwiba ngo nceceke
sizabona mwiba ngo nceceke. Bamwe bari abayovu abandi nabareyo ijana ku ijana. Ukaza kubona uwo mureyo rero inama yo kugira APR uretse kuyididimiza ni iyi. Buri mwe na rimwe hamwe baba batanifuza ko igera no mu matsinda no mu mutima. Buri ugiye mutima wanta yakwifuza. Buri ahubwo ijana ku ijana wasanga yifuzaga ko bayitimbura. Cyane. Taifa. Aya yibaje ndavuga kubitwa ngenda bi. Amafoto yasohotse ndabona sindi kubona amabanga. Afande CDS ndi kumubona yo na Afande Nyakarundi. Ngewe ahubwo urakoze kugingutse. Abataramu bamenye ko Afande hagera. Ariko iyo bibeshya akahasanga n'umwe. Iyo bibeshya. Iriya mitara yari kuzoa nka batanu. Barabimenye n'abataramu. None se wowe habure n'uyu. Ariko perezida ashobora kuba yarababwiye akababwira ati n'inkoko yari hasi. Eh? N'inkoko yari imaze kuhagera. Ariko uburyo ngo yazinzwe muri arimi ni umuvavu bigasubizwayo. Aho ni utinyira aho ngaho. Agano kamambo ya kuko ku kibuga cyase karanje ndaza kubaza neza ko sinye ho ba APR mu bayobozi bose ba APR babayeho sha Afande Haji yajyagaza kumyitoza akagira gute Afande Haji akiri umuyobozi wa APR nari ntarabona Afande uretse no kurya uretse no kurya ngira ngo nari ntaranamubona ngo n'icyayi. Si Afande Mbaraka gusa nabari na Afande Alex reka ariko ibyo ntibyabaho. Ariko tekereza ngo noneho ngo Afande Alex ngo bapampe reka noneho nkwe intuza rimwe hari umukobwa singiye kuvuga izina rye hari abakobwa ubwo bari barihangisha kuza muri APR bakaza gutyo noneho umwe aza gutwa Ewan asa naho yatwaye uwo bita Abasi raso. Abasi ikiwango cye cy'umupira gisubira hasi bakora ubushakashatsi baravuga rero reka tuneka turebe impamvu Abasi arimo asubira inyuma baza kumenya ko uwo mukobwa ari we babari buri gihe cyose ari we neza wamurangije babakoreye umukwabu barabirukana bose nibwo Abasi yongeye gusubira ku ntuza ku kiwango cye urumva nta muntu bashakaga ngo umupampe wiki ariko si Jeshi Kamili wowe urashaka abapampe ngo biki komite urayifite buri kintu cyose gutegura urabifite naho ibyo baza bakubeshya abapampe ngo ibiki ngo baroze ngo reba ngo baroze ngo bashyize hariya ngo muri AC ngo ibiki ngo ay'amazi ntimuyanywe abantu biruka bajya kuzana amazi wenda amazi wakwizanira yawe ariko ngo bari ngo na za AC ngo barafunga n'ibiki byose ngo barogeye ngo muri AC my god ko bari bafite iki kizabanywa bashaka guhimba ibyo ni nama yeri ari gukaza no kuri radio ukajya kubeshya abantu ngo uburuzi he nabonye n'amavideo ngo nejo bari baruze ngaho utekereza azamwe yemenye amazi shamani ngamazi ni ukuvuga ngo nubwo bavuga gutyo ariho abantu twibeshyaho ngo baze umupira kumbe wapi urumva nuko hari igihe wibeshya ku muntu ukavuga uti uyu muntu azi umupira ariko ugasanga wanyabugenge n'ubugenge bwayo amahirwe nuko ubuyobozi APR ifite ubuyobozi bukuru buba buri hafi bugakora ibintu wenda bushobora kubikora wenda buke ariko ibintu bakabishyira ku murongo ariko bitari ibyo mwoka byarama sha ndakubwiza ukuri iyo kipe y'abajyanama ngo bamukasa abandi bananiwe na Kiyovu yari igiye kumanuka ikanarwa no kwe bakayisiga ari uburere bagahunga bakagenda bayisize badashobora no kugurira Kiyovu amazi badashobora no gutanga iki bayivamo barahunga baza gushakisha amagoba icyo bita amagoba muri APR karyo urukundo yewe urukundo ruhe kari igifu ah nyatashi nge rero mbashyira ubundi butumwa ufite utanga ngiye ngo kugenda ngo ngushe gusubiza dufite ubwino
gusubiza ngo abantu ngo ibiki aya makuru uvuze nayo indani rwose ngo APR ngo abantu ngo banze APR ngiye nta buyobozi bwayo nkeneye sinkeneye guhembwa rwose hanaho ndi meze neza nta kibazo mfite rwose niyo nagaruka mu Rwanda meze neza ndishimye umutima wanjye uranezerewe nkorera amafaranga yanjye sinkeneye ikintu muri APR nta n'umuntu mvugira ngo azemo ariko ngiye ndavuga ibintu bitameze neza kandi bigomba kugororoka mu gihe rero tukubwiye ibintu ngo tunganye ahubwo ukaza kugaruka ngo uje kujibu mashamburizi hari igihe ujibu mashamburizi kwa ukazana silaha za mizinga twe tukazana tugakoresha izo bita za ballistic missile wazana izo ngizo tukarekura izo bita za SCAD wazana izo noneho tugakoresha F-22 ndege zile zambazo zinarusha makombora ya kandi twebwe ni target kuko tuba tuvuga ibintu bihari ntago turasa ibihuru turasa kuri target kandi tukavuga ikintu gihari muri ibyo bintu byose mvuze n'abantu babaho hafi bavuga icyo mvuze mu kitari cyo icyo ki nkuko cyo abo bakinnyi bose bavuzwe ngo baguzwe ngo za 140,000 barakubeshya abo bakinnyi bariwemo amafaranga menshi urumva ntibarimo bavuga ngo bakinnyi ngo iki ngo barahenze abo bana bantuza ba Mama Dusi ntibavuga ngo barahenze mvuga amafaranga yaguzwe abo bakinnyi hafi ya bose kontra noneho ndazifite nimushaka nzimwange hari ibyo ngibyo isha ni ibiki amafaranga babariyemo yose arazwe baragendaga bagatinza ibintu bagahamagara ngo ya ngo byanze ngo umukinnyi ngo yananiranye ngo arashaka ko tumukubira ngo arashaka yanaya ngo urabona tumuhanganiye na Simba ngo nayibenga aramushaka bakakubwira ikipe zimushaka ngo n'abarabu ngo ubu turamuhanganiye ngo ibintu bimeze nabi ngo nyamuneka urumva bakabya nk'amacyaha ngo ibintu akomeye ngo umukinnyi kumba ubwo ni injyawuro uriya ngo ni kidebere niba ari kidebere niba ari Odibo ninde wamushakaga uretse ngo ibyo byo gukanga ngo abo bakinnyi bose bari abakinnyi ninde wabazanye ngo bakinaga muri Nyimba ngo mana yo mwijuru amakuru namenye uriya mukinnyi w'umunyasenegali bavuze ngo baguze ngo 130,000 ye baba data yo umva wakwifuka mu maso uri of the fan service injyawuro zarariwe abantu barakize babonye ko ari kwakira rika abantu bose barimo baraza n'umureyo wese araza yisonga mamamo niki abanyamakuru bose bagire baguzwe baraza nabo bagakubitamo injyawuro yabo bagaceceka nabo bakajya gutangamo ibitekerezo ariko wagorwa APR wagorwa hari umufaranga mpamagaye yarambwira ati sibiko koko ngoma ya haji ko bitabagaho ariko so wabibonute ati byaje gute wabibonute niyo mpamvu nanjye nkubwira burya habaho iki kamirifu abagomba kuba ari kamirifu